plus imana ishira umugisha w'umuntu munziri muhamagariramo iyo ugize imana ugahishuri ukabasha kuvumbura kakwa kundi ko bahigi bakera bavumburaga agakubita kanwa kurusha kababwira na ukabasha kuvumbura ukavuga ngo imana impamagariye dore ngiki ububonye umugisha wawe kuko imana ishira mu nzira ari umuntu urimo kumva ba twovuga amina twakongera kandi haleluya impamvu kenshi tutajya tubona ibyo dushaka twabishakiye aho bitaba ujya gushaka ibyo ashaka ajya abanza kumenya ibyo ashakwaho iyo umuntu ajya gushaka ibyo ashaka biragusaba kubanza kumenya ibyo ushakwaho kuko mu byo umuntu ashakwaho nimo habamo ibyo ashaka come on ndaza kubisubira mirindire ariko tuzamuye amaboko haleluya asifiwe yesu abahanga bo kumenya ibyo bashaka babanza gushakisha kumenya ibyo bashakwaho nubu cha kibazo muracha gifite abahanga bo kumenya gushaka ibyo bashaka babanza kwibaza niki ngewe nshakwaho kuko nimara kumenya ico nshakwaho nibwo nzasanga micyo ngewe nshaka imana igerageza ngo irebe ko twakwitaba ibyidushakaho kugira ngo nitubijyamo abari bwo tubone ibyo dushaka ariko twabanje kumenya ngo mana ngewe uri muranshaka hiki mu gitabo cy'itangiriro 12 imana yabwiye Abrahamu imubwira gusiga ibintu bitatu hanyuma imuhereza isezerano rya 7 iyo usome mu kinyarwanda ijambo rigaruka rivuga ngo nza mu itangiriro 12 kuva ku murongo wa mbere kugera nko ku murongo wa 5 harimo ijambo rivuga ngo nza inshuro 7 imini imana ikamubwira ngo nzaguha umugisha nzakugira umugisha uzaba umugisha uzakwifuriza umugisha nzamuha umugisha hagaruka nza inshuro 7 kubera iki yemeye kuva yemera kujya iyo wemeye kwitaba ukumva iki ahimana iguhamagarira niho habanza iyo wemeye kuva iyo wemeye kwitaba iyo wemeye gusiga aho haba nza aho niho imana izikubwira ikaguha isezerano nza umugabo w'umunyabwenge witwa John Maxwell baramubaje ngo ni ukubera ko adatinye ejo hazaza arababwira ngo impamvu adatinye ejo hazaza ngo ni uko ufite ejo dukomere imana amasha I don't fear tomorrow and I don't know what the future holds but I know who holds the future kuba mfite kuba nzi kuba njyewe mfite ufite ejo byamaze ubwoba bw'ejo ubwoba bw'ejo buriya n'ufite imodoka ari nziza yihuta ntiyo dutanga kugera ejo Range Rover yihuta ntiyo dutanga mu kwa gatandatu tuzagererayo rimwe ariko abafite imana bamaze kugerayo kuko bahafite amasezerano abafite imana bamaze bariyo bari mu kwa gatandatu bari muri 2025 abafite imana ntibagira ubwoba bw'ejo hazaza kuko bafite ufite ejo hazaza turaganira uyu munsi ijambo rivuga ngo kubakira Uwiteka igicaniro
iryo jambo tugiye kuganira kandi ntabwo ndi butinde cyane kandi ni ntinda nabwo muraza kwihangana ariko turaganira aya magambo tuyakure mu nyuguti tuyagira ubuzima kubakira uwiteka igicaniro kubakira uwiteka igicaniro niyo niryo jambo tugiye kuganira nkunda abantu bo muri Karuvari mu byakozwe n'intumwa haravuga ngo abo bo bari beza cyane ngo kuruta bitasaronike abo ngo nabi Beroya ngo bo bari beza cyane ngo kuruta bitasaronike ngo kuko ngo iyo basubiraga iwabo mu mago ngo bagaza basubira ngo mu byo bigishijwe ngo bakavuga ngo nimureke dusubiremo ngo tuze kureba ko bya bintu twigishijwe abo muri Karuvari ndabakunda cyane mureke tubakomere amasha abandi Imana ibaho umugisha cyane n'abakristo beza cyane iyo basubiye inyuma baza bajya gusubiramo ubushize ndi hano naranezerewe nagize umunezero nkugira navuye hano namaze gutaha numva umutima wanjye wuzuye ibyishimo kubera abakristo ba Karuvari bankoreye ikintu cyiza bankoreye ikintu cyiza cyane nta handi ndajya kwigisha ngo mbone abakristo bakoze Samaria inyigisho ukabona ziruzuye ijana ku ijana muri Karuvari mwangiriye neza ngangiriye neza pe ngongeye kuntera courage yo kwigisha haraho njangera natangira kwigisha bikantera impungenge nkibaza ko niba abantu barimo kumva ariko mwamaze impungenge tuzamura amaboko haleluya asifiwe Yesu reka tusome ijambo ry'Imana hanyuma tuganire Gitabo cy'Abalewi ibice bitandatu murongo wa gatanu Turasoma murongo wa gatanu n'uwa gatandatu mu gitabo cy'Abalewi Umuriro ku gicaniro uhore waka ntugasinzire umutambyi ajya ushiramo inkwi ko bukeye awushiremo igitambo cyo koswa igice cyose mu bwoserezo bwacyo awoserezemo urugimbu rw'ibitambo by'uko bari amahoro murongo wa gatandatu umuriro wake ku gicaniro urudaca ntugasinzire amen abacamanza ibice bitandatu umurongo wa 24 gitabo cy'abacamanza ibice bitandatu umurongo wa 24 Gideyoni ahera ko yubakira Uwiteka igicaniro aho ngaho akita Yehova Sham kiracari ku musozi Efura wabiyezereri na bugingo n'ubu amen ibyakozwe n'intumwa ibindi byanditswe nituza kubivuga urihangana bandika nda kubibwira abantu abandika bandike ibyo byiza nitutabona umwanya wo kongera gusoma byakozwe n'intumwa ibice 18 murongo wa 24 byakozwe n'intumwa ibice 18 murongo wa 24 hariho umuyuda witwaga Apollo wavukiye muri Alexandria bukeye agera muri Efeso yari umuntu w'intyoza umunyabwenge kandi akaba n'umuhanga mu byanditswe uwo yarigishijwe inzira y'umwami Yesu yagiraga umwete mwinshi mu mutima avuga ibya Yesu kandi abyigisha neza ariko yaraza umubatizo wa Yohana gusa atangira kuvugira mu masinagogi ashize amanga maze Priskira na Akwira bamwumvise bamujyana iwabo bamusobanurira inzira y'Imana kugira ngo arusheho kuyimenya neza amen aya magambo ndayakunze cyane kuko ni meza mu gihe cya kera Imana
yashizeho isezerano ryayo n'abantu. Isezerano ry'Imana n'abantu ryari Imana kubana n'abantu. Niryo ryari isezerano rya mbere Imana yahaye muntu. Imana imaze kurema umuntu mu gice cya mbere murongo wa 26 mu itangiriro yaravuze ngo mureke tureme umuntu usa natwe ufite ishusho yacu. Mu bintu bya mbere bikomeye Imana yahaye umuntu, imaze kumuhereza ishusho yayo, yamuhaye presence yayo. Kabisubiremo. Imana imaze guhereza umuntu ishusho yayo, ikindi Imana yahaye umuntu, ntabwo nakoze liste ngo mbabwire ngo ni ibiki Imana yahaye umuntu imaze kumurema, ariko bimwe mu byo yahaye umuntu, yamuhaye ishusho yayo, imuhereza gusa nayo, irongera imuhereza presence yayo, imuhereza Eden, iramubwira ngo wowe uzatura muri presence yanjye. Nibwo busobanuro bwa Eden. Uzaba muri Eden, uzaba muri presence yanjye. Buri gihe Imana igakenera, Imana ikifuza ko yabana n'umuntu. Umuntu amaze gucumura. Imana yimura presence yayo iva aho umuntu aba. Presence y'Imana isigara ari par condition. Abantu hakabaho condition ituma umuntu abasha kujya mu aho Imana iba. Imana ibasha kuza aho abantu baba, biba by condition, biba par condition. Ibyo Bibiliya itubwira ngo abatambyi bajyaga bajya gutamba hera hahera niho habaga presence y'Imana. Ahandi hose nta presence y'Imana yahabaga. Presence y'Imana yabaga ahangaha. Ndakunda kubivuga ngo ubwiza bw'Imana bwari bwarashiriweho, bwagiraga marido yabutangiraga, ntimwageza bwera mu baturage. Ntabwo bwageraga mu baturage, bwagiraga marido. Ba pasteri bize baza bavuga ngo iri rido ryagiraga amabara yarazwi, ryagiraga ibiro byari bizwi. Ntabwo ari buri muntu wese wabashaga gutambuka ngo aje ahabaga ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana bwari par condition. Tuvuge amen. Twongere kandi haleluya. Tuvuge tuzamuye ibiganza haleluya. Kimwe mu byo ndashima Yesu yaje gukora, kimwe mu bikomeye nzashima Yesu yaje gukora, nuko yaje kudukurira hirido. Ntabwo nkunda ko Yesu yakiuye hirido ngo twinjireyo. Ntabwo ari cyo nkunda. Nkunda ko Yesu yakuye haya marido, ubu bwiza bw'Imana bwari bukingiranye buza niwacu. Aya. Ntabwo umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kugira ngo tuze hano, ahubwo waratabutse kugira ngo ubu bwiza bumanuke buje. Niyo mpamvu kubakira Imana igicaniro ntibikidusaba kuja kukanunga. Ese muvuze ngo amen. Ntabwo bikidusaba kuja kukanunga. Ni hehe umuntu azayubakira Imana igicaniro cyo tugiye guheraho? Ni hehe umuntu azayubakira Imana igicaniro? Biracansaba kujya kukanunga. Icyo Yesu yatugize, abatangaga ibitambo, ababaga ku gicaniro, bari abatambyi bakomoka mu nzu y'Abalewi. Bakavuga ngo mu nzu y'Abalewi niyo bakomoka bagomba kuba batambyi. Ariko Bibiliya ivuga ngo natwe yatugize abami n'abatambyi. Tuvuge cyane haleluya. Natwe twabaye abami n'abatambyi. Ntabwo bigisaba. Nimba mbasha kubaka igicaniro, biranashoboka ko mbasha gutamba. Kuko nanjye nahindutse umwami n'umutambyi. Kubaka igicaniro, nanjye nahindutse umwami mpinduka n'umutambyi. Ni ryari umuntu azayubaka igicaniro? Icya mbere, umuntu yubaka igicaniro iyo hari aho yahuriye n'Imana. Aho umuntu yahuriye n'Imana ahubaka igicaniro nk'urwibutso bw'icyo Imana yakoze. Ndagisobanura. Umuntu yubaka igicaniro iyo hari icyo Imana yakoze. Ukubaka igicaniro kivuga ngo
aha nahuriye n'Uwiteka nkubatse igicaniro gituma ntazibagirwa ko hari icyo Imana yakoze. Reka nubake igicaniro. Mu gihe cya kera wabonekerwaga n'Imana, Imana ikagira icyo imukorera, yubakaga igicaniro. Ingorane imwe Imana ifitanye na muntu kugeza ubu ni ukwibagirwa. Bisubiremo. Imwe mu ngorane zikomeye Imana ifitanye n'umuntu ni ubli, kwibagirwa. Ariko iyo umuntu yubatse igicaniro ni igihora kwikwibutsa ko hari icyo Imana yakoze. Hari umuntu uri hano ufite icyo Imana yamukoreye. Tuvuge cyane amen. Iyo dushatse kuba rekonesa, abarekonesa ko hari icyo Imana yakoze, twubaka igicaniro tukavuga ngo Mana, iki gicaniro mporaho ni ikimenyetso ko hari icyo wakoze. Kuko hari igitabo ndimo ndasoma, umugabo yaranditse aravuga ngo abantu bajya baba abarebere b'Imana ngo mu gihe bahaze. Abigomeke, abantu baba bigomeke ku Mana ngo mu gihe bahaze. Ngo nje kubitekereza nsanga ni ukuri, buriya biza byoroha ku muntu ajya gusenga ukagenda n'inzara, ariko biragoye cyane kujya gusenga n'impishi. Niba hari ikintu kigoye muri ubu buzima ni ukujya gusenga uhaze. Umuntu yagenda n'inzara, ukagenda ushonje, ukagenda bagusunika ufite inzara ukajya gusenga. Ariko niba hari ikintu kigoye, niba hari ikintu kigoye, niba hari ikintu gikomeye, ni umuntu kujya gusenga hazi. Iyo twubatse igicaniro tuba tubwiye Imana ngo iki kizakomeza kitwibutse ko hari icyo wakoze, ntabwo nzibagirwa icyo wakoze. Umuntu akiyubakira igicaniro. Ikibazo ni uko Imana imara kubikora ntitwubake urwibutso ruhora rutwibutsa. Imana imara kubikora ntitwubake urwibutso ruhora rukubwira ngo dore iki nacyo ni Imana yagikoze. Tukibagirwa. Ndangunda kubwira abarokore, kababwira ngo ntukemere kwihamba y'urugendo ikwishyira impamvu y'urugendo. Ndagisubiramo. Ntukemere kwihamba y'urugendo ikwicira impamvu y'urugendo. Muri uru rugendo hari ibyo Imana iziduhereza bimeze nk'impamba. Abantu barimo kubona impamba bagata urugendo bakicara ku nzira bakarya ihamba. Imana yari guhaye ihamba, ni impamba Imana yari guhaye ngo ukomeze, ariko wowe wamara kwibona. Se twovuga amen. Twazamura amaboko. Haleluya! Umuririmbyi aravuga ngo nubona nibagiwe mwami Yesu zanyibutse, nubona ngiye kwibagirwa. Umuntu niwe uza wiyubakira urwibutso, kubaka igicaniro aho uzazohora kujya kubwira Imana ngo warakoze n'iki Imana ikunda. Aho uhora ujya kubwirira Imana ngo iki nico cya kabiri. Cya kabiri, umuntu aza yubaka igicaniro iyo hari isezerano ashaka kugirana n'Imana. Iyo ushaka kugirana isezerano n'Imana. Nowa asohotse mu nkuge, Bibiliya iravuga ngo yubakira Imana igicaniro, azana zimwe mu nyamaswa bari basohokanye nazo mu nkuge, araza ngo atambire Imana, yubaka igicaniro ngo atambiraho Imana, ngo Imana yongera kugirana isezerano n'abantu, hanyuma ngo Imana irirahira. Iravuga ngo ni ukuri, isi sinzongera kuyirimbuza amazi ngo itambikisha umukororombya, ngo iravuga ngo iyi ni indahiro yanjye ko ntazongera kurimbura isi n'amazi. Ariko icyo nawe yari yakoze, yubatse igicaniro agitambaho ibitambo, hanyuma Imana irirahira ngo ihumurirwa n'ibyo Abra ibyo nawe yatanze nk'ibitambo, ngo Imana irahumurirwa. Iravuga ngo ntabwo bishoboka, ntibikunda, dukoranye isezerano nawe, ntabwo nzongera. Turaza kumanuka tugereyo. Iyo ushaka isezerano n'Imana wubaka igicaniro. Kandi igitambo kimwe Imana ikunda kiruta ibindi byose tujya tuyihereza ni ukwiyegurira Imana wese. Icyo gitambo cyonyine duha Imana. Imana ijya iduhereza impano, ariko hari impano twebwe duha Imana. Impano ikomeye ubasha guhereza Imana ntabwo ari amafaranga. Si ukuzana inzu zawe ngo uzizane. Impano imwe ikomeye Imana ishaka, ijya ivuga ngo hari uwampaye impano,
nuwabashe kwiyegurira imana wese se murimo kumva niyo mpana imwe gusa imana ikunda umuntu imana ijya yicara ikavuga ngo hari uwampaye imana iruta izindi niyo wabashe kwiyegurira imana wese ukavuga ngo njewe narayiyeguriye imana ikavuga ngo dore impano nkunda ni kuko igitangaza cy'imana ntabwo ari iby'imana yagukoresheje igitangaza cy'imana ni cy'imana yakoze kuri wowe cy'imana yakoze muri wowe nico gitangaza cy'imana abantu bajya bagira ngo none igitangaza cy'imana nukubwira aka kantu ngo nikahaguruke kaje hariye kisi gitangaza kuko Yesu yigeze abwira abigishwa be arababwira ngo mugihe cy'imperuka abo bantu bazabaho ariko igitangaza gikomeye cy'imana ni cy'imana yakoze muri nge cyo gitangaza gikomeye cy'imana ni nayo mpana ikomeye umuntu abasha guhereza imana munyemerere tuzamura amaboko tuvuge cyane haleluya iyo umuntu ashaka gukora isezerano n'imana wubaka igicaniro dukorane nawe amasezerano cya gatatu ikimenyetso cy'ubusabane buhoraho n'Imana umuntu yubaka igicaniro yashaka kurema ubusabane buhoraho n'Imana umuntu ajya yubaka igicaniro Imana ibwira abayisraheli irababwira ngo umuriro wo ku gicaniro ntukazime cyari ikimenyetso cy'Imana hagati yabo ikimenyetso ko ngendana namwe ikimenyetso ko mba hagati yanyu mwebwe mbana namwe mwubaka igicaniro iki ni ikimenyetso ko mba hagati yanyu iki ni cyo kimenyetso kandi umuriro ku gicaniro ntukazime ngo abatambyi bajya bahora bawinyegeza umuriro ntukazime nanjye nimuhora ku gicaniro niko nanjye nzahorana namwe nzaba ndi kumwe n'ikimenyetso ko mbana namwe umuriro ntukazi umuriro ku gicaniro ntukazi umuriro uhore waka ntukazi ikimenyetso cy'ubusabane uhoraho iyo umuntu ashaka kuba mu buzima busabana n'imana iki nicyo tugiye gutindaho ubuzima busabana n'imana umuntu ajya yubaka igicaniro Icyakane. Umuntu yubaka igicaniro. Ese turi kumwe? Yewe nafashwe cyane. Zamura amaboko. Tuvuge cyane haleluya. Nafashwe bene biteye ubwo. Umuntu azayubaka igicaniro. Iyo ushatse kubwira Imana ngo nta yindi Imana ngira hano. Nta yindi Imana ngira hano. Ye. Nta yindi mana iba muno ikimenyetso ko nta yindi mana tugira ino dore igicaniro cyawe ngiki ese twavuga haleluya twakongera kandi haleluya imana ihamagara Gideyoni iramubwira ngo wa munyembaraga we kandi w'intwari Gideyoni aravuga ngo ntabwo ndi umunyembaraga uzi naho nkomoka ni wacu Nkunda Imana ntabwo igitwita amazina y'ibyo dukora. Imana igitwita amazina y'imbaraga zibitse muri twebwe zitarajya hanze. Ntabwo Imana izitwita amazina y'ibyo dukora. Imana yasanze arimo arasya ntiyamuhamagara ngo wamusikiwe. Iramuhamagara ngo wamunyembaraga we. Hari imbaraga zari zibitse muri we zari zitaratangira gukora. Buriya tuba proud y'ibyo turi byo none bikababaza Imana kuko Imana iyo yifuza ko tugerageza gushaka ikiri muri twebwe kitaratangira gukora ni iki Imana iziduhamagara yareba ngoga ikamureba buriya ngoga ihacuranga kumva n'umucuranzi Imana ikareba ikindi gihishe muri we kitaratangira gukora buriya niryo zina Imana izimwita kuko Imana itwita our potential imbaraga zibitse muri twe niyo mpamvu yahamagaye Gideyoni arimo arasya abamidiyani baraje arimo arareba hirya no hino ngo arebe amasaka namara kuyasya areba ahantu ayahisha namara kuyahisha bari mu gihe babatsikamiwe cyane
imana malaika w'imana ngo aramusanga ngo aramubwira ngo uri umunyembaraga akamubwira ngo ya ntabwo ndi umunyemba uri intwari ko ya ntabwo ndiyo imana ikamubwira ngo muri wowe hashi imbaraga njyewe ndimo ndakwitira ikibitse muri wowe hanyuma ngo imana iramubwira ngo kwaso wubatse igicaniro none ugenda ugisenye kugira ngo unyubakire igicaniro ainuliwa bwana haleluya muri israheli nta yindi mana ntayo ugenda usenye bari iri kwaso ugenda usenye bari iri kwaso timurebe ubuzima tubamo banyina wabandi nibo barozi gusa ariko mama si umurozi banyina wabandi bose nibo barozi ariko mama oya icyo ntitrozo cumva undi munsi banyina wabandi nibo barozi ntabwo Gideon yigeze aja guhera kwa nyina wundi yahereye kwa se iwabo haji wabo arambwa ngo iwacu hari ibicaniro ngomba gusenya kubaka igicaniro kivuga ngo nta yindi mana muri Israheli nta yindi mana uretse imana ya Israheli ndasenya iki gicaniro nubaka ikindi gicaniro ndaje mundinde gatoya timurebe ikibazo dukunda kuja gusenya ibicaniro by'iwa abandi kandi imana ikeneye ko twubaka ibicaniro iwacu kandi ntibizagukundira kubaka igicaniro utaragira icyo ubanza gusenya hari ibicaniro ugomba kubanza gusenya kugira ngo wubake igicaniro cy'Imana uyibwire ngo nta yindi mana dore nakubaka igicaniro ibindi byose narabisenye abanyakaritiye ngo baraza bo mu muhana ngo baraza baramubwira ngo wagize ikibazo umuhungu wawe yagize probleme yasenye Imana se ngo arababwira ngo Imana none mwebwe niba ari Imana murayirusha amaboko nimureke igende mwishi ese niba koko ari Imana ese iyo mufasha tukazamura amaboko tuvuge cyane haleluya iyi ni Imana mureke iramwiyishyira pana mwebwe kuko ntimuyirusha amaboko nimureke yirwanirire iyo arashaka kubaka igicaniro cy'Imana isumba izindi Imana iyo yasenye nimba ari Imana muyihorere mureke iramwisha senya uhere mu wawe hari igicaniro kibi wawe iwawe haba igicaniro cyangwa nta kibayo niba utarubaka igicaniro iwawe haracari izindi mana ikimenyetso kibwira imana ngo nta yindi mana tugira uretse wowe tujya tuyubakira igicaniro tukayibwira ngo ikimenyetso kuko hano muno mwacu nta yindi mana ibamo twarubatse ese iyo tuvuze amina twarubatse dore twarubatse iwacu hahora igicaniro do nta yindi mana twebwe tugira senya hari ibyo ukeneye gusenya kubakira imana igicaniro ntabwo nshaka gutinda ku makuru ya Gideoni ariko yarasenye kugira ngo yubakire imana narimbabwiye ngo twubakira gicanira imana kugira ngo twubake ubuzima bw'ubusabane buhoraho ndababwira ni hehe umuntu azayubaka igicaniro ahambere ndagaruka ku ijambo twasomye ryo mu byakozwe n'intumwa ahambere umuntu azayubaka igicaniro ni mu rugo niho hambere umuntu azayubaka igicaniro umuntu azayubaka igicaniro mu rugo Apolo ngo yigeze kuba arimo arabwiriza muri Efeso se turacari kumwe tuzamure ibiganza turebe tuvuge cyane haleluya Apolo ngo yari umunyabwenge ngo yari intyoza ngo yarazi n'ibyanditswe Apolo muri Efeso ngo yasabwiriza ibyo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo areka akamubwiriza nk'umuntu utaraza akababwira amakuru
yari umuntu wari uzi kubivuga cyane. Umunsi umwe ngo arimo arigisha Priscilla na Akwila, ndabakunda cyane cyane cyane. Nkunda Priscilla na Akwila, umugabo n'umugore. Bari umugabo n'umugore ngo basanga yasaze ibyanditswe karabimenagura karababwira amakuru, ngo baramwegera baramubaza ngo se Apollo we wabatijwe mubatizo ki? Ngo arababwira ngo nabatijwe mubatizo wa Yohana. Hari uwundi mubatizo waje? Twebwe uwo kwa Yohana hari uwundi waje? Ariko ndabikwiye ngo baramubwira ngo uza amakuru ngwino tukujane iwacu mu rugo, tukujane iwacu mu rugo, nta handi turakukubwirira ibyanditswe. Amakuru ya Yesu Kristo ntituyakubwirira mu ikanisa, iwacu haba itorero. Rya rindi Pawulo yageze yandika ngo muzurize itorero ryo kwa Priscilla na Akwila, ntabwo yari Karuvari, oya, wari umuryango mu rugo. Baramubwira ngo Apollo turakujyana iwacu mu rugo, kuko twebwe iwacu tugira igicaniro, aho niho tuzadusobanura ibyanditswe mu rugo, apana mu ikanisa, mu rugo. Ngo baje kumubwira amakuru y'izina Yesu Kristo n'umubatizo wa Yesu Kristo iwabo mu rugo. Yego, kuko habaga igicaniro. Koma sava wewe na madamu, sava bien wewe na madamu, sava bien ko mucecetse wewe na bwana, sava bien. Mugira igicaniro wewe n'umugabo, mwosobanuriramo abandi ibyanditswe. Iwanyu koma sava niho umuntu azayubaka igicaniro. Igicaniro gihera mu rugo, ntabwo ari hano bazabasha gusakira ibyanditswe, ntabwo ari hano bazabasobanurira ibyanditswe. Priscilla na Akwila ngo baravuga ngo ngwino tukujyane mu rugo, aho niho umuntu azayubaka igicaniro. Harya jobundi nari kumwe n'abanyamasengesho, nahoze mbabwira abanyamasengesho, ndababwira ngo niba hari ikintu coroshe kimureba abagabo basa babyina hano. Isi yashize abagabo barimo barabyina. Iyo urebye ku ruhande uza usanga arimo kubyinana n'umugore w'abandi, ugasanga umugore wasaze hano, yasaze umugore yasizoye, ku ruhande haba hari umugabo w'abandi. Noneho ukibaza niba hari ikintu coroshe ko murabona ibi byuya dufite, ntimwamubona ko twasaze? Kugera mu rugo madamu akambwira ijambo rimwe biroroshe ngombe nk'umuntu uvuye muri firigo, rimwe apana abiri, ijambo rimwe. Madamu niki cuya n'uyu munezero twasaze, nagera mu rugo gucya hataba igicaniro, umugore azambwira ijambo rimwe, firigo. Umugore wasaze, igitangaza cabaye, umugore wasaze avec complexe y'abagabo. Hari nk'akana kakomeretse waje hano mu materaniro, umugabo ntaza amakuru y'amateraniro, akana kamwe n'ijisho rimwe kukureba, ijisho rimwe pana kabiri kukureba rimwe muri firigo. Kubera iki? Muzi impamvu yabyo? Ntabwo ari ibintu bisekeje, ntabwo iwacu haba n'igicaniro tubanamo n'abagabo. Ntabwo ubyutse bwa Karuvari, ntabwo ubyutse bwa Karuvari buzava hano, buzava mu muryango wo kwa Ngoga wagize ubyutsi wawe, uwo kwa mama iwabo bagasenga. Iyo miryango yose ifite ibicane iwabo nihurira hano. Ntabwo biza biva mu itorero bijya mu rugo, biva mu rugo biza mu itorero. Ese kirumvikanye? Ntabwo biza biva, ntibiza biva mu itorero ngo bijye mu rugo. Nigeze kubwira abiwacu, ndababwira ngo haba amateraniro ane, murabizi abantu benshi bashobora kubabara, haba amateraniro ane. Iri twajemo ni iteraniro rya kane, mpora mbivuga inshuro nyinshi, iri ni irya kane, iri turimo ni irya kane. Irya mbere ryitwa iteraniro ry'umuntu n'Imana, aho nza nicarana n'Imana njyewe tukavugana nayo.
ukayibwira ngo vie bimeze gute ngewe ngenyine bimeze gute musaza kavugana nawe iyo sosi ryo teraniro ngahamagara madam kamubwira madam yitwa partner fellowship rya kabiri ngahamagara madam madam ngwino akicara ku ruhande niba rokuzuzwa twembe tuguzuzwa ye apana kwicarana na madam agiye kumbwira stock ko yashize tukicarana tugiye gusenga murugo na madam murugo na wasohotsi ryiwe wenyine tugahurira na sohotsi ryiwe nanje sohotsi ryanje aho ni murugo nti turarenga murugo madam icara hangaha ariko ko murabona ni murebe iyo sura y'urwo rugo agasukuma nanjye ngasukuma madam twasohoka ayo materaniro tukajya mu ya gatatu tugahamagara les enfants ye tugahamagara abana tukababwira ngo ni muze abana madam urayobora gahunda nje uvuga ubutumwa abana bararirimba turi mwacu twese tukuzura umwuka ese twovuga amen twese tukuzura umwuka ni igicaniro cy'iwacu mu rugo niho umuntu azacubaka abana bakuzuzwa nyina kuzuzwa nanje nkuzuzwa twasohoka ayo materaniro ko ari atatu tukaza mu ya kane bazabita ngo nayo abapastori aya nimutekereze buri muryango wose wa Karuvari usohotse ayo materaniro mukaza tugahurira hano nimwimagine buri muryango wose wa Karuvari basohotse amateraniro nkayo tukaza tugahurira hano ko murabona ho biki umugabo nkunda cyane John Wesley ndamukunda cyane yazanye ubuvyutse bukomeye iburayi umunsi umwe yanditse igitabo ngo L'Heure qui change le monde ngo isaha imwe ibasha guhindura isi baricara baramubaza John Wesley ngo baramubaza ngo nukubera iki wazanye ubuvyutse iburayi bwose bukavyuka ngo bigakongera bikagera no muri Amerika ngo arababwira ngo ingi isi inkomoko yanjye ngo arababwira ngo mama yagiraga isaha imwe yo gusenga buri munsi mama ngo ibi ni inkomoko ya mama iwacu mu rugo twari tuzi isaha ya mama yo gusenga niko yababwiye John Wesley twebwe iwacu mu rugo mama agira isaha yo gusenga ibi byose niho mbikomora umwaka ugashira mama isaha yo gusenga ntizihinduka undi mwaka ukaza ugashira ngo bavukanaga iwa bari 11 bose ngo bakavuga ngo bw'isaha ya mama yo gusenga igeze twese duceceke ngo bose bagaceceka ngo bakumva nyina arimo arasenga arababwira ngo ibi ngibi ibisi bikomoka kuri nje ni mama ntabwo dukeneye ubukristo bw'icokere mureke gukoma amashi muyareke utekereza iby'iwawe mu rugo twatureka icuya ngo oya iwawe mu rugo bimeze gute niho igicaniro kiza kiba priskira nakwira ngo babwire apolo ngo tujye mu rugo tugusobanurire amakuru iwacu mu rugo mu itorero ryo mu rugo abandi ngo bagira abagabo babananiye ngo bazabasha kubasengera kanyarira ntawuzi uje gusengera umugabo kanyarira iyo ufite umugabo wakugoye ntawuzi uje kanyarira nubwira umugore wamugoye ntagasaje kumusengera kanyarira umugore umuntu amusengera mu cumba atmosfere y'amasengesho ikagenda mu cumba ntawuzi usengera umugabo ngo uzamukwe oya umuntu asengera umugabo upfukamye ku gitanda mu rugo mu cumba hakumvikana umwuka w'amasengesho ntabwo urugo barusengera ku musozi iwawe mu rugo uzuhafukama uharema igicaniro mu rugo impumuro y'amasengesho yumvikana iwawe niho hazahubaka ibicaniro niba mubona itorero ryaragize ikibazo si ikibazo cyo umunezero wa hano uwo hano uri hano ariko ikibazo cy'itorero ryagize mubona ritabyuka ntabwo ndimo ndavuga Karuvari ndimo ndavuga umubiri wa Kristo mubona ikibazo cy'umubiri wa Kristo ufite muri iki gihe ni umunezero wo mu rusengero utarahereye iwacu mu ngo dufite ba priskira na bakwira basobanurira abantu ibyanditswe mu magi wabo n'abagabo babo n'abagore n'abana bari hehe bari aha kabiri umuntu azayubaka igicaniro naho imana yakubonekeye iki ndakivuga nitonze
tuzamura amaboko icyo wabonye cyabaye igisubizo cy'Imana. Hari abantu bazabajya ku kazi, ndabizi hari abashobora kuba badukurikiye bari mu kazi, hari Imana yaguhereye akazi uhubaka igicaniro. Imana kuko ni Imana yakubonekeye. Niba akazi kawe ari ukubonekerwa n'Imana, ari Imana yakaguhaye, uzahubaka igicaniro aho wabonanye n'Imana. Niko Abisiraheli babigenzaga, akavuga ngo ahangaha mbonaniye n'Uwiteka, aho Uwiteka yanyirekeye ndahashyira igicaniro. Ahangaha nahuriye n'Uwiteka niho ngiye kubaka igicaniro. Umugabo baramubajije ngo azasenga ryari kandi afite akazi. Namwe mumeze neza, tuzamura amaboko turebe, tuvuge cyane haleluya. Baramubaza ngo usenga ryari, ko tubona akazi kakwishe usenga ryari? Arababwira ngo nzasenga nkora, ngo ngakora nsenga. Ye nzasenga nkora ngakora nsenga. Iyo twubatse ibicaniro aho dukorera mbese twavuga haleluya, twakongera kandi haleluya, tuvuga cyane haleluya, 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 haleluya. Iyo duturana n'umutima usabana n'Imana. Navuze ngo kubaka igicaniro ni ukubwira Imana ngo turashaka kurema ubuzima busabana nawe buhoraho, ubuzima buhoraho busabana nawe. Iyo umuntu ashaka kubaka igicaniro, hari igihe umuntu atekereza ukavuga ngo none nzabanza ngende nje kureka akazi mbone kuja gusabana n'Imana. Oya, aho ukorera, aho usengera, kuko Uwiteka niho yakubonekeye. Aburahamu ngo abonekewe n'Uwiteka, ngo aravuga ngo reka nubakire Uwiteka igicaniro. Aha ngaha Uwiteka yambonekeye, niho ngiye kubaka igicaniro. Ku kazi, aho ukorera, hubaka igicaniro, niho Imana yakubonekeye. Ku kazi saho tugirira amasiteresi, oya, ni igisubizo cy'Imana yaduhaye, tujya tuhubaka igicaniro. Iyo uvuye mu rugo aho ukorera hakaba ku gicaniro. Iyo cyo nari ngiye kuvuga, iyo umuntu ahora mu buzima busabana n'Imana, imirimo y'inyuma ihinduka kuramya. Kamisubiremo, umuntu urimo kunyumva navuge amen. Iyo mbayeho mu buzima busabana n'Imana, iyo ku kazi wanjye mbayeho mu mutima uri connecte, ikibazo tujya dusohoka hariya, ko murabona ukuntu turi connecte, tuzamura Imana icyubahiro, ko murabona ukuntu tumeze. Ariko twasohoka hariya tukabwira imitima yacu ngo ni deconnecte. Ubu turi muri connection yuzuye. N'abamama ubu biruzuye, abasore igitangaza cyabaye muri ziriya pave. Ariko iyo umuntu abayeho mu buzima busabana n'Imana, wararemye igicaniro cy'ubuzima, ubuzima bwawe waraburemeye igicaniro, ahuba uzuvugana n'Imana. Imuri mukora y'inyuma, iyo utangiye kwandika, iyo utangiye gutekera abana, bihinduka kuramya. Kuramya ntago ari ukuririmba. Gutekera abana ni ukuramya, koza abana ni ukuramya, guteka ibiryo ni ukuramya, kurya no kunywa ni ukuramya. Ariko biza bihinduka kuramya iyo tutigeze ducumura imitima yacu mu gusabana n'Imana. Umuntu urimo kunyumva navuge yane. Iyo ibyo nkora umutima wanjye ntingeze gucomora, uri mu buzima busabana, nkora nsenga, ngasenga nkora ibyo nkora, imirimo y'inyuma ihinduka worship. Nari ngiye kubabwira amabanga atanu atuma umuntu ahora mu buzima busabana n'Imana, ariko nta mwanya ngifite. Reka nsoreze kuri ibi ngibi. Ushaka kubaho ubuzima busabana n'Imana arinda ibintu bitatu. Yagusoza. Iyo umuntu ashaka kubaho ubuzima busabana n'Imana, uba umuzamu, umusekirite w'ibintu bitatu. Iyo wamaze kubaka igicaniro, ugashaka ubuzima busabana n'Imana, ujye umuzamu, urinda ibintu bitatu kugira ngo ugume muri bwa buzima busabana n'Imana. You protect three things.
bitatu basha kurinda kugira ngo gume mu buzima busabana n'Imana tibe periode kuko ngo wize twashije kitangaza cyabaye oya iyo byakubereye ubuzima uhora uri umuzamu w'ibi bintu ko ari bitatu icambere urinda kanwa kawe nta muntu uba mu busabana n'Imana ugira amagambo chunga ulimi wako chunga maneno yako ulimi una baraka na pia una laana muzamu wa kanwa zurinda kanwa mumbaje tuzamura maboko ese twavuga cyane haleluya nta muntu wa muzima musabana n'Imana ugira mudomo akanwa zurinda kanwa kawe urimi rwawe ubeho mu buzima busabana n'Imana zurinda kanwa kawe akanwa kavuga iby'icyubahiro cy'Imana ukarinda Yakobo yaranditse aravuga ngo ururimi we ariko akanwa we niko Yakobo yanditse aravuga ngo niko kumurira uzutwika ishamba ururimi we chunga ulimi wako chunga maneno yako niba ushaka kubaho ubuzima busabana n'Imana reka kuba tokative umuntu umenye ibyo agiye kuvuga connecta akanwa kawe n'ubwenge kugira ngo ibyo ubanza kuvuga bibanze bitekerezweho hari abantu batagira network akanwa n'ubwenge azavuga ariko iyo ushaka gusabana n'Imana uzurinda akanwa kawe kakarinda ukamenya ibyo ugomba kuvuga byaturutse kurinda kanaka ninde wabivuze rinda urashaka kubana mu buzima busabana n'Imana rinda kanwa kawe ulimi una baraka na pia una laana icya kabiri protect your mind rinda imitekerereze ya mitekerereze ya Abaroma 12 umurongo wa kabiri havuga ikintu gikomeye nkunda cyane iki cyanditswe ndagikunda Paulo yaranditse guhera ku murongo wa mbere arababwira ngo nuko bene data ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu bitambo bizima byera bishimwa n'Imana nuko niko kwikorera kwanyu gukwiri arababwira ngo ne se conforme pas au siècle présent mais soyez transformé kandi ntimwishanye nabiki gihe ahubwo muhinduke mugize gutekereza gusha Mugire imitekerereze ivuguruye. Rinda imitekerereze yawe. Ntabwo imitekerereze iri izihinduka kugeza umunsi wahinduye ibyo yigaburira. Ariko imitekerereze ntizihinduka. Ahubwo umuntu azahindura ibyo agaburira imitekerereze ye. Eh? Kambisubiremo. Imitekerereze ntiyahinduka kugeza umunsi wahinduye ibyo yigaburira. Kandi umuntu wese ajaba icyo yagaburiye ibitekerezo bye you become what you feed your mind you become what you feed your mind urinda ibyo ugaburira imitekerereze yawe twebwe turi produit we are product of our mind turi produit z'imitekerereze yacu hanyuma imitekerereze yacu nayo iduhereza ibyo twayigaburiye abo ngendana nabo barakontribua kugaburira imitekerereze yanjye ibyo mpoza hamaso birakontribue kugabura imitekerereze yanjye abona haya amatwi yanjye birakontribue kugabura imitekerereze yanjye ninde mugendana nibikuhanza amaso nibiki uhaya amatwi yawe ibyo nibikontribua kugaburira imitekerereze yawe hindura he umwana azaboga ibyo haze uzigura numuramye ntakubwira reverasiyo y'indirimbo yaraye arose akakubwira makuru ya Manchester harimo arabuga ibyo haze ntibishoboka umuntu muzohura gutya yamakubogera akubwira ibyo haze kubera iki nibyo yagaburiye ibitekerezo bye hey. Abanyabwenge bashize imitekerereze mu bice bitatu baravuze ngo abantu bagira imitekerereze yo hasi ngo iyo bahuye baganira ngo baza baganira ku bandi ngo abo bitwa the lowest minded people abantu bagira imitekerereze iciriritse
nguyo baganira baza baganira abandi niko wa uza makuru ya yose iyo bahuye nguyo barimo baravuga iyo nta kindi baza bavuga ngo bavuga uwundi batari kumwe nawe ngo babagira imitekerereze yo hasi abandi bagira imitekerereze ya kabiri ngo nabagira imitekerereze average mind people n'abantu ngo baza baganira ama evenement ibyabaye ibintu byabaye events zabaye nibyo baza baganira hanyuma ba gatatu nibo bagira imitekerereze yo hejuru ngo baza baganira ku bitekerezo nibo baza bavumbura ibitekerezo kibagira umwanya wo kuganira abantu kibagira umwanya wo kuganira ibyabaye baza bahimba ibitekerezo nibitorero rikeneye abicara bakavuga ngo itorero tugire gute twicara nimuze tuje inama nta mwanya bagira wo kuvugana n'abandi ngo oya nibo bavumbuza ibi bitekerezo ukaba umuzamu w'akanwa kawe ukamenya ngo ngiye kuvuga iki ukaba umuzamu w'ibyo uhereza amaso yawe n'ibyo uha amatwi ukaba umuzamu wabo mugendana bakontribuwa kwangiriza mu bitekerezo abantu benshi twabanze atari uko hari ibibi badukoreye nuko hari uwambwiye akambwira ngo uziwa uzi ko uyu muntu yangize gutya uzi ko uyu muntu yangiriye gutya mwanga nta kibi yankoreye kubera amakuru yiwe gusa wanshize wandoze mu bwongo umuntu akaza kandoga ngakingura ubwonko bwanjye akandoga kanshiramo uburozi ugatuma nkwanga ntaca wankoreye siyaki tuyice iyo mambo tuyace urashaka kuba ubuzima busabana n'Imana rinda imitekerereze ya Salomo yaranditse ngo uko umuntu atekereza ni kwari cyagatatu nicyo nsoreza ni ukurinda umutima wawe bibiri ravuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa ngo kuko nimo iby'ubugingo bikomoka rinda umutima wawe umuzamu umutima wawe umuzamu w'akanwa kawe umuzamu w'ibyo uhereza ibitekerezo byawe ushaka kuba ubuzima busabana n'Imana tugiye gusenga Imana isengesho rigufi cyane ariko hari ico wumva urashaka kubaka Imana iwawe igicaniro iwawe mu rugo tambara gubifitiye haguruka dusenga Imana tubwire Imana ngo nange wanje ndashaka kubaka igicaniro ubuzima bwibuka ico wakoze ubuzima busabana nawe haguruka dusenga n'Imana katusenge mwami Yesu mana y'imbaraga ndakwizeye ndakwiringiye ni wowe munyembaraga Jambo ryawe nukuri. Yivuze biraba kandi utegetse birakomera. Nani mwenye mamlaka kama wewe? Turakeneye kukubakira ibicaniro. Tukubaka mu itorero, tukubaka aho dukorera, tukubaka iwacu mu mago. Ela bonde la rideni zalariere te per te de zalaga. Elando zamblande ya sokilaria de venizalarite. Turasenya ibitari imana turasenya ibicaniro byubatswe mu miryango ibicaniro bitari iby'Imana turasenya mu izina rya Yesu w'i Nazareti turasenya mu mbaraga za Yesu w'i Nazareti Gideoni ngo arasenya iwabo arasenya kugira ngo akubakire neza ngo arabanza arasenya haya lari delai turasenya ibyatumye iwacu hatubakwa ibicaniro turasenya ibigirwamana turasenya